Uriya musore. Vuga cyane winyogoshe. Uriya musore. Reka enda tuyimwegekeho, tumubwire ko wowe mubwire yuko yari wowe wabiguteye inda. Njyewe nzajya mufashiriza iyo hariya mu bantu, sibyo se? Ngo uvuze ngo iki? Ntabwo ndi ukumva ikibazo. Tuyimwegekeho yewe, noneho njyewe nimumara kubana nzajya mbafashiriza hehe hariya muri kubana, nkwekipe ibintu byose, mvuge ngo shobuja aje gusura. Maze amezi 2 nabona imihango, ubwo se sinaba narasamye? Warasamye? Amezi 2 abaye 2 pe, kandi nta kintu mbona. Ubwo se njye nkeka ko naba narasamye, ko ntabwo narenzaga ukwezi. None se sibyo njya nkubwira, turiya dusoresore dukunda kuza hano twambaye tugiye dupaketa. Yewe rero ibyo ngibyo uzabyirengerwa niwasanga twaraguhemukiye. Ko numva utangiye kwigira gutyo se, ushwishwuriza. Ibuka cyagihe bwa busore, ni bwa busore bukunda kuza hano. Reba na kariya kaje mpora mbubona inshuro zingahe, sinabakubujije none utangiye kuzana ibyo ngibyo. None ko wari warambwiye ko nusanga ntwite uzamfasha buri kimwe cyose, uzankodeshereza inzu, bimeze bite ko utangiye kunyitakana? Ugize nguki? Ndi kukubwira ni wambwiye ko uzankodeshereza inzu ukampa buri kimwe cyose, narangiza nkakubikira ibanga nkanabyara nyine nkatuza. Ngo iki? Ndi kukubwira ni wambwiye ko uzamenyera buri kimwe cyose, ukanyishyurira inzu, ukampa buri kimwe cyose, narangiza nkakubyarira. None ko ndeba utangiye kwigira gutyo? Nakubwiye ko ari buriya busore bukunda kuza hano. Ariko sore ukunda kuza hano. Ubusore sore. Ukunda kuza hano, dore na kariya kaje hano niko wasanga karanabikoze, none ukaba utangiye kuzana ibyo ngibyo byo kumbeshyira. Ko ugenda unyisubirana ngo ubusore, abasore ko mubonye hano uyu munsi wabonaga uriya ahakandagira. Ngo niba wanze kujya wemera ikintu wavuze, uzajya ukora ikintu numara kugikora mpita nkubwira ni ahubwo nta nubwo nzajya unabisoza utaranacyandika, uzajya ubisoza wanditse n'ijambo waryemeye wanarisinyiye. Bitabaye ibyo ibyanjye nawe birajya hahandi n'ubundi kumugaragara. Noneho reka nkwe akanama kandi nziza, sibyo? Tubyumvikanaho nk'uko twabyumvikanye. Ugize akanama keza, tubyumvikanaho nk'uko twabyumvikanye. Uriya musore. Uriya musore. Vuga cyane winyogoshe. Uriya musore. Reka enda tuyimwegekeho, tumubwire ko wowe mubwire yuko yari wowe wabiguteye inda. Njyewe nzajya mufashiriza iyo hariya mu bantu, sibyo se? Ngo uvuze ngo iki? Ntabwo ndi ukumva ikibazo. Tuyimwegekeho yewe, noneho njyewe nimumara kubana nzajya mbafashiriza hehe hariya muri kubana, nkwekipe ibintu byose, mvuge ngo shobuja aje gusura, nzaguha amafaranga ibitaro nzabyishyurira, ariko umwereke yuko ari uwe, umwereke ko ari uwe. Maze uzanzanira mbanza nkubwire ibintu byinshi nzagukora. Reka usubiramo ibintu mbyumve neza, kuko hari igihe ubivuga simbyumve neza. Ngo uzanzanira iki? Nzaza nkutwaye mu ivatiri umaze kubyara, nkugurire ibyo ushaka byose abana bagomba, kandi menye ko nzakuzanira umufuka w'umuceri, nkuzanira fanta, uhita uvuga uti databuja aje kudusura. Mugumye mubane gutyo, kandi nyuma yaho tuzongera dukomezanye. Nzaza nguhamagara ujyane hano muri hoteli, ugurire inkoko nziza, ugurire ifi nziza, nurangiza twikomerezanyirize. Ugurire inkoko nziza, ubwo se nzaba nubatse, nzaba n'ubundi nkomeje ndihabara ryawe, nzaba nitwa iki? Nzitwa umugore w'uriya musore cyangwa nzitwa umugore wa Viye? Gusa ubwo ibyo nakubwiye ntabwo wabyumvise. Ntabwo numvishe. Ntabwo wabyumvise. Nzitwa nyine umugore w'uriya musore cyangwa nzitwa umugore wa Viye? Ibyo wibireba. Ibyo wibireba, icyo ureba nuko uzaba ufite ubuzima bwiza, gukora ibintu bishoboka byose. Ahubwo tugende tujye mu nzu unkore ibishoboka. Noneho ibindi byose tuzabikemura. Ariko uramuhungu. Ariko reka nkubaze. Ujye unabanza unatekereza. None se ninjye nkahita mbyara imbere y'amezi twashakaniye. Icyo gihe bazavuga ko umwana yuzura cyangwa bazavuga ko ataruzura neza. Kuko umwana yavukiye amezi ndi kukubwira ni urugero ngezeyo. Habura nk'amezi nk'atatu ngo mbyare cyangwa abiri. Nkabyara mbere yaho y'ayo mezi atatu. Uzaba witwa umugore wese, uzaba waragezeyo witwa umugore we, nurangiza genza kokipa ibintu byose, niyo yanagenda nazambwira mukecuru yuko nje kugusura. Wabyumvise? Mpamvu ujya ko nje kugusura ari wa mukozi wadukoreraga, noneho hakuzaniye n'ibintu byose, ubuzima bukagenda neza. Hari ikibazo uzaba ufite se? Wowe jya mu kazi. Ariko uzi ko ari byo. Icyo kintu nicyo ndi kumva wenda kiri kuza ariko si kiraza neza mu bwonko bwanjye. Ariko buriya umwana uvukiye mu rugo rufite umugabo yitwa ariko buriya nawe sindakwemereza neza cyangwa se ngo we unyemeze numve ko ibyo umbwiye ari ukuri. Ubu ngubu kugira ngo nzajye guhaguruka mva inaha njya mu rugo rwanjye tuzagirana inyandiko. Niba ubyemera umbwire ndayimwegekaho birebe. Kandi ukuntu utangiye kumenya iby'inyandiko nibyo ntakunda. Iby'inyandiko nibyo ntakunda n'ejo nabikubwiye. Jewe nzakokipa ibintu byose, ubundi sari ikintu gitandukanye n'isezerano. Izo mpapuro ubundi tuzandikiranye zikagwa mu mazi. Okay, wanze inyandiko kira umugabo wanjye inda, nurangiza uzanyisubirane na bya bintu wanyemereye mbiburi. Ubwo rero reka mubwize ukuri. Biri hagati no hagati, umugabo ndamureka gumane nawe. Kuko nubundi nabonye wana rusenyi, none ndajya kumubwira ngo iki? Ndaguma hamangane nawe. Niba wanze inyandiko. Inyandiko ngeza ariko ruha nkashyira umuhungu inda. Ariko niba wemera inyandiko, je nakubwiye ati niba wemera inyandiko nubundi bizagenda neza. Iko kwifata mu mutwe riko. Kumvise ibyo nkubwira rwose, sibyo? Ntabwo ngewe nkubeshya. Urabona igihagararo cyanjye, sibyo? Uri mutoya kuri njye. Umuntu mutoya ntajya abeshya. Umuntu mukuru nawe ntajya abeshya. Turasangira ukuri. Byose nzabigukorera, ndanabyemeje urwo rwandiko. Tuzanarwandika wagezeyo. Okay, tugende. Wagezeyo. Tugende, ntumbwiye ko tubyemeranyaho neza. Umuhungu nkayimuhereza. Ubwo tugende. Tuzarwandika. Tuzarwandika wagezeyo muri kubana. Nta byo kugerayo. Nyihaguruka mvuye mu rugo rwawe nzasohokana urwo rwawe. Sibyo? Oya ariko ntabwo bari kurushya, ni ibintu byoroshye. Biba byoroshye pe.